Uyu munsi turaganira kuri aya magambo, turaganira ku magambo ari mu gitabo cyo Kuva, igice cyawo cya 14, umurongo wawo wa 13. Mose ngo arababwira ngo mwitinya, ngo mwihagararire gusa, ngo ubundi ngo murebe ngo agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, ngo Abanyegiputa mwabonye uyu munsi ntabwo muzongera kubabona ukundi. Imana ishimwe cyane. Imana irangije ubwo ngo yasangaga Mose mu butayu. Imana isanga Mose mu butayu aho yari aragiye umukumbi. Irangije iramubwira ngo: "Mose we, nshaka kujya kunkurira ubwoko bwanjye muri Egiputa." Mana itugirire neza cyane. Ubwo Mose ngo yari arimo aragiriza uyu mukumbi, ndabona ngo iki gihuru kirimo cyaka umuriro, abona igihuru cyaka umuriro. Arangije ngo aracyegera kugira ngo arebe iryo shyano ryari riguye. Ariko ngo nuko ngo havugirwamo ijambo, ngo yumve ijwi riturutse muri icyo gihuru riravuga ngo: "Yewe Mose we, ngo kweta inkweto zawe kuko ahantu wageze ari ahera." Irangije Imana imuha ubwo butumwa, Imana imubwira ayo magambo, iramubwira ngo: "Nshaka yuko ujya, data we, ngo kujya kunkurira ubwoko bwanjye muri Egiputa kuko ubwoko bwanjye bwatatse." Imana itugirire neza, haleluya. Mose ubwo yagendaga, Imana yari yamuhaye ibimenyetso, Imana yari yamuhaye ibimenyetso, iramubwira ngo: "Nzagendana nawe." Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nuko ngo ubwo yagezaga kwa Farawo, ngo arangije ngo abwira Farawo ayo magambo Imana yari imubwiye. Ariko ngo Farawo arangije ngo ntiyabyemera, Farawo arangije ngo arabipinga. Ariko Mose ngo arangije ngo afata inkoni, ngo ayirambika hasi, ngo ihinduka inzoka. Imana itugirire neza cyane. Arangije afata inkoni ayishyize hasi, muri ako kanya ibihindutse inzoka. Ngo Farawo abibonye aramuseka cyane, ngo aravuga ngo ibyo nabyo, ngo nanjye abakonikoni kibaye ngo bajya babikora. Arangije ngo arabatumiza, arangije arabahamagara, ngo baraza nabo, ngo barangije ngo bazirambika hasi, ngo ako kanya ngo zihinduka izo. Imana ishimwe cyane. Ngo ariko igitangaza, la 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 kita, ariko igitangaza cyabaye ngo ni uko ya nzoka ya Mose ngo yarazifashe zose, ngo irazikusanya, irazikusanya, alala, irazikusanya za nzoka zose, irangije irazimira. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire mwene data, hari imbaraga ziruta izindi, hari imbaraga zirya izindi. Imana ishimwe cyane. Hari imbaraga ziruta izindi mbaraga. La la kita lezele mashe sotedima. Hari imbaraga ziruta izindi mbaraga, hejuru y'imbaraga z'abarozi, hejuru y'imbaraga z'abapfumu, hejuru y'imbaraga z'abakonikoni, hejuru y'imbaraga za Satani. Hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga z'Imana ishoboye byose. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ye, ubwo Mose arabyanga, yanga kwemerera ubwoko bw'Imana kuburekura. Ariko nuko ngo Imana iza guteza ibyago, iteza icya mbere, iteza n'icya kabiri, iteza icya gatatu, iteza icya kane, iteza ibyago. Ariko umwami ntiyemera. Ariko ku cyago cya 10 umwami ngo aremera. Imana ishimwe cyane. Arekura ubwoko bw'Imana, arekura ubwoko bw'Imana kugira ngo bujye kuyikorera. Imana ishimwe cyane. Nshaka kukubwira ngo witinya. La la kita. Nshaka kukubwira ngo ibyo ubona bikugarije, nshaka kukubwira ngo ibyo ubona ngo bikubereye nk'imisozi, ndashaka kukubwira ngo ibyo ngibyo ubona bikubereye inzitizi, nkakubwira ngo ibyo ngibyo ubona bikwasamiye, ubona byarangiye, nshaka kukubwira ngo witinya. Na muri uyu munsi, kuri uyu munsi nakuzaniye iryo jambo, nakubwiye ngo witinya, witinya nshuti, witinya mama, haleluya. Ubwo data wa twese bahagurukaga bakagenda, ngo Farawo ngo atekereje asanga ngo yibeshye, ngo niko guhagurutsa ingabo zose. Pete. Ategura ingabo, ategura intoya, ategura inini, iz'amoko yose arazitegura kugira ngo bakurikire ubwoko bw'Imana, kugira ngo babutsinde mu nzira. Mana ishimwe cyane. Ariko haralele mike, Satani hari ibintu yateguye, Satani yateguye ibicu, Satani yateguye intambara. Satani yashaka kukwicira mu nzira. Ntabwo yifuza ko wagera i Kanani, ntabwo yifuza ko wasohora mu mugambi w'Imana. Ariko reka nkubwire ngo hari Imana. Abisirayeli kugira ngo bagende, Abisirayeli kugira ngo batangire urugendo, ntabwo ari bo babyibwiye. Oya, ntabwo byaje mu mutwe wabo ngo bumve barabitekereje, ngo noneho bahite batangira urugendo. Ahubwo ijambo ry'Imana hamwe, hari Imana yababwiye ngo bagende, hari Imana yababwiye ngo batangire urugendo, hari uwababwiye ngo nimuhaguruke mugende. Imana ishimwe cyane. Kandi uwo nguwo ngo yarababereye maso. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo ku manywa yababeraga inkingi y'igicu, ngo nijoro kababereye umuriro. Imana ishimwe cyane. Nawe ngo watubereye maso. Reka nkubwire mama, reka nkubwire papa, reka nkubwire inshuti yanjye, uwo nguwo akubereye maso kandi ntabwo asinzira, ntabwo ahunikira, ahora ari maso, yiteguye kurwana, yiteguye kukurwanira. Niko byagenze ubwo babasatiraga, ngo nuko ngo baratitira cyane, bagira ubwoba. Ariko Mose abo lele kitalema zalema. Nuko Mose arangije ababwira amagambo akomeye, arababwira ngo mwitinya, oya witinya, oya witinya, oya witinya, oya witinya. Umva nkubwire, witinya, hari Imana, hari Imana. Witinya, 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 witinya. Oh, lele mayeketa, oya wibitinya, ihagararire gusa. Guma mu mwanya Imana ishaka kubamo, guma mu mwanya Imana yagushyizemo. Wowe witinya, kuko ije kukurwanira. Imana ishimwe cyane. Tugiye gusenga Imana, ariko reka nkubwire ngo Imana ije kukurwanirira. Tugiye gusenga Imana, ariko Imana, reka nkubwire ngo ije kukurwanira. Wowe witinya, guma mu mwanya Imana igushakamo, guma mu mwanya Imana ikwifuzamo. Wowe witinya, ibyo ngibyo byose ubona nta kintu bizagutwara. Tugiye gusenga Imana. Uri uwera, uri Imana ikomeye, uri Imana ishoboye byose. Hari ibibi byari bimaze biduteye ubwoba, hari ibintu byaduteraga ubwoba muri iyi minsi, hari ibyaduteraga ubwoba. Ariko Uwiteka we, ijambo riratubwiye ngo ntidutinye, kuko ibyo ngibyo ntabwo tuzongera kubibona ukundi mu buzima bwacu. Oya, ntabwo tuzongera kubibona ukundi. Uwiteka we, nari nguhamagaye, ngwino urwane, ngwino urwane, ngwino urwane. Mbaraga z'Imana, mbaraga z'irwane. Lelekita lajalemai pelazalia. Rwana, rwana, haleluya, rwana, rwana, rwana mu izina rya Yesu.